Ikaze nanone kuri Rubavu Buy and Sell. Nk'uko mubibona mu mashusho turi kubereka ahantu heza cyane hagurishwa icyo gipangu cyose muri kureba gikora ku mihanda ibiri, ku muhanda wa kaburimbo n'umuhanda wa avenue umanuka hepfo. Izo botike n'izindi nzu ziri inyuma n'ahandi umwanya uri imbere rwose, aho imbere ubona hari intoki naho harimo hatubatse. Ni inzu rero ziri mu kibanza kinini cyane gifite metero kare 860. Urumva ko ugereranije n'ibibanza bino bifite square meters 300, haba harimo ibibanza bitatu biburaho gato cyane. Urumva ko ari ahantu hanini rero kandi heza cyane mu makoro mu mujyi wa Rubavu hafi ya ULK. Iki gipangu rero kiragurishwa miliyoni 65. Twagikatuye rwose, cyari kiri hejuru kuri miliyoni 85, ariko ubu aho bigeze ni ayo ngayo 65. Ni imari wowe rwose ufite umushinga wo kuzubaka inzu nziza y'inzozi zawe mu mujyi wa Rubavu. Iki kibanza giherereye muri metero nka 500 uvuye kuri gare nshya ya Rubavu. Urumva ko ari ahantu heza cyane hafite avenue igezweho. Ku bahazi, uvuye kuri gare ufashe umuhanda ujya ku ULK mu makoro nyine, ni aho ngaho niho iki gipangu giherereye. Igipangu cyiza cyane rero, metero kare 860, mu bazi iby'ubuso murabyumva neza ko ari hanini, kuko n'aho hatubatse hose harimo. Hari igice kimwe kirimo amazu haraguru, hari icyo ngicyo, kandi gikora ku mihanda ibiri, ku buryo kubakamo amazu menshi cyangwa ushaka biba byoroshye, kuko n'ikibanza kiri stratégique ku buryo ushobora gushyiraho entrée zitandukanye kandi hose zikora ku muhanda. Ushobora no kugicamo kabiri, kubaka mu buryo bubiri butandukanye kuko ni hanini. Muduhamagare rero kuri nimero zacu 0781175255. Ariko iyi mari ntigucike wowe ufite ayo mafaranga. Ni hamwe mu heza dufite hano mu mujyi wa Rubavu hagurishwa rwose. Ni imari kuri ayo mafaranga. Ku bazi ibiciro bya parcelle hano mu mujyi wa Rubavu, aha hantu hari ku giciro cyiza cyane. Agace giherereyemo, ikibanza gifite metero kare 500 ntabwo wakibona munsi ya miliyoni 50, niyo make. Urumva rero iki ngiki gifite metero kare 800 kukigura kuri miliyoni 65, ni ahantu heza cyane, yaba kuhatura, yaba inzu zo gukodesha cyangwa ama appartement wazubatse. Ni ahantu hihagazeho rwose kandi hasobanutse muri uyu mujyi wa Rubavu. Ni Rubavu Buy and Sell. Muduhamagare, tugane aho muherereye hose, ushaka inzu, ushaka ibibanza, nawe ubifite ushaka kugurisha, muduhamagare ubundi tubafashe. Tubikora neza kandi kinyamwuga ukishima. Iyi mari rero tuba twabahitiyemo imari nziza cyane rwose. Ufite izo miliyoni 65 z'amanyarwanda, iyi mari nagushishikariza ko wayigura ukayibikaho. Ibyangombwa birahari na ba nyirabyo barahari, nta bindi washimye ufite ayo mafaranga rwose. Ni ibintu byoroshye cyane, ubundi deal ikarangira ukaba wibitseho ahantu hasobanutse.